Ano mu Rwanda nkuko musanzwe mumenyereye ku itariki ya mbere z'ukwa kabiri haba hari umunsi w'intwari. Rero ntago federasiyo ya y'umupira w'amaguru mu Rwanda ntago wihanganye wateguye n'ibirori yateguye umukino uzahuza APR na Rayon. Izo ni derby isanzwe ikomeye hano mu Rwanda mu gihugu cyacu. Muri studio rero ntago ndi njyenyine. Hano ku kibuga ntago ndi njyenyine. Ndi kumwe n'umufana aratangira twibwira aratubwira ikipe afana. Tugumve n'ibitekerezo bye. Rujugira umwana muto shwanya gusa. Murakoze. Nge banyita Rukundo Jacques. Nge nitwa Jean-Pierre Akizimana. Oh, rero umufana wa APR International. Umufana wa Rayon ndayemera cyane. Ikipe narayifanye kuva nyivuka. Je dufite match toroshe derby. Nubukwe. Uneka rimwe mu mwaka. Ejo ni gahunda ni kwa kundi no gushwanyaguza. Hubu. APR Rayon Sport. Ejo ngomba gutsinda Rayon Sport mwanze wanje. APR muri uyu mwaka ushize tuyanditse amateka menshi ubu ntago ari bwo yatuniye. Ejo rero turahemukira ni kwa kundi niko musanzwe mubizi. Tugo intego yacu muri uyu mwaka ni ukubabaza mukeba. Ejo noneho ubushize twarabatsinze barangije ngo imiriri irabura baratwiba ni technology zabo. Ariko ubu ngubu noneho umva ni bine cyangwa bitatu urebye nkuko tubyumva muri championnat hano mu Rwanda tumaze iminsi twumva ko ikipe ya APR ari kwitwara neza iri kunganya ugeranije na Rayon urwego ihagazeho none ura ikizere ufite yuko ejo uzatsinda kingana gute bo nabayeho byararangiye ubu ngubu tugomba kugendana n'ibihe mfite abakinnyi bakiye muri championnat y'u Rwanda Migi Iranzi mfite Rage mfite Savio abo bakinnyi bose ntago bari bahari ejo barahari mfite undi mukinnyi mangwe ndukina gatatu nawe aruhare arahari zo duhagaze neza twazanye abajuri murabona ba Diara bose barahari none urebye ejo Diara azakora umuti kabisa ikipe turayibikiye nta izaducikira igikona kabisa tuzagishwanyaguza igitoroshe derby nubukwe uneka rimwe mu mwaka ni gahunda ni kwa kundi no gushwanyaguza hubu APR Rayon Sport ejo ngomba gutsinda Rayon Sport mwanze wanje uzamutsinda uko niko byumva none se urebye nkuko tubyumva muri championnat hano mu Rwanda tumaze iminsi twumva ko ikipe ya APR ari kwitwara neza iri kunganya ugeranije na Rayon urwego ihagazeho none ura ikizere ufite yuko ejo uzatsinda kingana gute bo nabayeho byararangiye ubu ngubu tugomba kugendana n'ibihe mfite abakinnyi bakiye muri championnat y'u Rwanda Migi Iranzi mfite Rage mfite Savio abo bakinnyi bose ntago bari bahari ejo barahari mfite undi mukinnyi mangwe ndukina gatatu nawe aruhare arahari mfite ba Boba nubwo ejo atazagaragara ikipe yanjye imeze neza mfite abakinnyi bakuru bakuze mu mutwe bazi APR na Rayon bisobanuye iki ubwo ni ukuvuga ngo ikizere uriho ejo byanga byakunda ikipe yayigomba gutsinda byanze bikunze hambombo kuko urusha inyama gutwara imbwa ejo ndayihondagura urakoze cyane Rujugiro urakoze cyane Imana iguhe umugisha sawa sawa